twongeye kubashimira abakunzi ba Quest TV tubashimira uburyo mukomeza kubana natwe kuduha inyunganizi kuduha ibitekerezo ndetse no kudufasha kugira ngo natwe turusheho kubaha amakuru meza banogera uyu munsi turi kumwe n'umuntu ushobora kuba atari ubwa mbere umubonye kuri ekara za Quest TV ariko ikiganiro duherukamo ntabwo cyari nk'icyo tugiye kuvugana uyu munsi ni Dr. Bihira Canisius abenshi bamuzi nk'impuguke mu bukungu ariko ni n'umuganga ikirenze kuri ibyo ngibyo ni umusaza w'inzobere ni umusaza uno mu buvuzi akora harimo n'ubujyanama ni umusaza navuga ko ushobora kugira inama umuntu ndagira ngo uyu munsi tuganire naje kubona ku mbuga nkoranyambaga duhuriraho mbona hari ibitekerezo ari gutanga ku bijyanye n'umuhanzi Kizito Mihigo bivugwa ko yiyahuye ari muri kasho ndavuga ngo mbere na mbere y'uko wenda tuza kuganira byinshi kuri we ubusanzwe urupfu rwa Kizito Mihigo umara kumva yuko yiyahuye ubyakiriye gute uko nabyakiriye n'akababaro kuko yari akiri mutoya umuntu utari wageze mu myaka 40 buriya abakiri mutoya ni umuntu igihugu kiba gikeneye kugira ngo agikorere kandi n'ubundi yari yaragaragaje ibikorwa cyane mu by'ubuhanzi nge rero byambabaje kuko umuntu wese buriya upfuye akiri mutoya atishwe n'urupfu rwo gusaza buriya biba bibabaje noneho kandi kuba yaniyahuye ni ibintu bigomba kuviramo isomo abantu bakiri bato ntibiyahure kuko u Rwanda ni igihugu cyiza gifite umutekano nubwo harimo n'ibibazo ariko ibibazo umuntu arabyihanganira kugira ngo umuntu arangize ubuzima bwe yiyahuye ni ibintu bibabaje cyane ni ibintu bitari byiza abantu b'urubyiruko ndababwira ngo bihangane he kuzagira undi wiyahura kuko birababaje ni inkuru ibabaje cyane urebye Kizito Mihigo ukuntu yakunzwe ari umuhanzi imbere ya 2014 akaza kugeraho akakekwaho ibyaha agagera imbere y'urukiko akabyiyemerera ndetse agasaba imbabazi ejo bundi mu gihe gito yagishize akababarirwa yasohoka agashima perezida imbabazi yamuhaye ariko nyuma y'ikindi gihe gitoya tukumva ngo yongeye yafashwe ari ku mupaka agiye kwinjira mu mitwe y'iterabwoba irwanya leta y'u Rwanda ibyo ubwabyo uko guhindagurika nk'umuntu mukuru nziko hari abantu ugifasha ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se bijyanye n'imitekerereze ibyo bintu ubisesengura gute ubundi mu buvuzi nize harimo nibyo bita buskopatoloji buskopatoloji rero ni indwara ituruka ku mitekerereze y'umuntu cyane cyane ituruka ku kwiheba ubwo rero mu bintu nize harimo kuvuza ubuhanga bwo kureba mu mutwe w'umuntu ukamufasha kugira ngo agarure ubuzima ye kwiheba noneho kandi hakabaho no kugira ngo abone abantu bamufata mu mugongo kuko buriya kuva yari yarazamutse cyane kandi akiri mutoya hari aho yageze mbese ananirwa gucunga bya bintu amaze kugeramo kuko biriya ni ukuzamuka agera ku ntera ndende cyane isumba ubuhanga bwawe cyangwa ubwenge bwawe ni ibintu rero hari n'abantu babona nk'amafaranga menshi biragaragara mu Burayi no muri Amerika ugasanga bagize ibibazo nabo bakarangiza baniyahuye niyo batahura n'ibibazo nk'ibi yahuye nabyo twibuke ko n'umuntu wahuye n'ikibazo cya Jenoside yakorewe Abatutsi apfushamo umubyeyi ndafushamo abavandimwe n'abandi ubwo bene wabo ni ukuvuga ko rero buriya yari afite n'ikibazo na mbere nubwo n'ibyo yakoraga byose bimuteza imbere ariko buriya hari harimo no guhahamuka bukeya ku buryo wenda abantu batabibonaga ari nayo mpamvu buriya yari akwiye gukurikiranwa kuva kuri kiriya cyaha cya mbere yari yemeye mu kumufunga hari hakwiye gushyirwaho n'itsinda rireba ndetse si nawe wenyine n'abandi bafungwa buriya umunyururu ntabwo ari ikintu kizima hari abageramo bakiheba ari nayo mpamvu rero mu Rwanda hakenewe abo bita abuskopatologe babarize buskoloji bakiga no kuvura ubwonko nibwo buri ubwonko nibwo butegeka ku mubiri ubwonko n'umutima umutima utanga amaraso yagira mu bwonko ubwonko nibwo kompyuta y'umubiri noneho iyo ubwonko hagiyemo akantu k'akabazo kaba ari ubwoba kaba ari ukwiheba byaba n'ibyishimo byinshi cyane byose bishobora gutera ikibazo nyuma ugasanga kibaye ikibazo ari niyo mpamvu rero mvuga ko mu nzego z'ubuyobozi bw'u Rwanda hakwiye kujyamo itsinda ryo kureba abantu bafite biriya bibazo byo mu mutwe bakabafasha bakabagira inama kuko usanga nk'ubu umuntu iyo wavuze ngo bafite ikibazo cyo mu mutwe ni ukumujyana indera ariko indera buriya ni abantu akenshi batanga imiti
bagatera nk'umuntu imiti yo bita buscotrope ifasha umuntu kugira ngo ubukana bugabanuke bwari bumurimo ariko nabo ntabwo twavuga ko bafite ababuscologue bahagije kugira ngo bafashe abantu usanga babatera imiti bakabashyira ahantu basana babafungiranye ariko undi bakeneye abantu babagira inama bakabafasha mu buzima bwabo bakareba ibibazo bafite mu buzima bwite noneho bagakosora cya kibazo umuntu atari yagera aho amazi aba yarenze inkombe noneho turebye wenda kuri poyejo ubundi ukurikiye amateka y'ubwo buzima bwose yagiye abamo ikintu cyatuma cyaba imbarutso wenda yaranirwa kwakira mbere ibyo byose yagiye yakira akaba muri gereza imyaka ingahe ni nk'iki cyatuma ageraho yumva ko umwanzuro noneho usigaye ari ukwiyahura ubundi ziko na mbere yari umuntu wazamutse neza araririmba abantu baranamukunda cyane ariko mu gihe yafunzwe buriya bya hari ibindi byazanye mu mubiri we kandi ikindi kintu kigaragara buriya yari yaratinze no mu buseribateri kuko hari imyaka umuntu ageramo akubaka urugo akabona umufasha akabona n'abana ariko iyo umuntu arengeje imyaka 30-35 agahura noneho n'ibibazo nta n'umuryango yari yagira kuko buriya abafite nk'umuryango umwegereye yari kuza akavuga ati aho kujya ngo niyahure reka ntegereze wenda umwana wanjye zamufashe umugore wanjye ne kumusiga ibyo bintu birafasha mu buzima ni niyo mpamvu ngiye mbwira n'urubyiruko udafite ikibazo kigaragara yagombye kugeza mu myaka runaka agashaka akuzuza ubuzima bwa kibyeyi kuko hari ibintu byinshi abona atabonaga mu buzima bwa gisore bwa giseribateri ayo mpamvu mvuga ko buriya hari ikintu yabuze abantu bamufasha kugira ngo agaruke mu buzima busanzwe abantu benshi iyo bafunzwe bumva ari igisebo cyane cyane abantu bari abastari nka kuyara ameze kuko n'uwo bahuye wese aravuga ati nambona azabona ko nafunzwe akibuka ubuzima bwo mu munyururu ni ikibazo rero abakeneye abantu bamwegera bakamugira inama noneho akongera agasubira mu buzima busanzwe mu gifaransa babyita reintegration kugira ngo usubire mu buzima busanzwe wumve umerewe neza akongera akabona akazi akongera agakora nk'ibyo yakoraga naho ngaho na buriya ashobora kuba yavuga ngo yaragiye mu mitwe y'iterabwoba ashobora kuba yarahunze kugira ngo agere ahantu yakumva abona amerewe neza yakumva atekanye kuko ashobora kuba yarageze hanze hano mu Rwanda abantu bamwe babona umuntu wafunze bati buriya yakoze amakosa ntabwo tugomba kongera kumwegera nibyo ngibyo byonyine bikatuma yashaka gutoroka igihugu ngo arebe aho yagera yumva afite umutekano afite amahoro ku mutima ubwo rero kiriya gikorwa yakoze ni kibi cyane cyo kwiyahura ni ikintu twabwira urubyiruko ko ari ikizira ndetse ari mu Rwanda bavuga ko ari ikizira ari no mu madini bavuga ko kwiyahura ari icyaha gikomeye cyane ngo n'Imana itagibabarira kuko kurangiza ubuzima bwawe kandi wari ufite izindi nshingano uzakora imbere mu buzima ni ikintu kibi cyane ari nayo mpamvu kiriya kintu kirababaje cyane ariko nanone tukavuga ko mu gufunga abantu ari nayo nama natangaga ku mbuga nkoranyambaga umuntu ugiye gufunga agomba kubanza akareba n'uwafunga kuko hari umuntu ureba ubuzima bw'uko bwari bumeze ibyo yatekerezaga kuzagira akabona byose birarangiye ukareba ukavuga uti n'ubundi nabona n'akanya gataziyahura ari nayo mpamvu rero mu gufunga bagombye kwiga ku muntu basanga ashobora kuziyahura cyangwa atazabyihanganira ndetse akaba bamurebera umubusikopatologe akaza bakaganira kumva ko mu mutwe hagikomeye yakumva hatagikomeye akabanza akavurwa mbere yo kugenerwa ibihano ubwe afungurwa yavuze ko mu bintu bya mbere yumva yabonye yigiye muri gereza cyangwa se abonye yicuza ari uko yarafunzwe atarashaka ubikomojeho hari ubushakashatsi nasomye bivuga yuko uko umuntu atinda gushaka bimwongerera ibyago byo kuba yakibasirwa n'indwara zo mu mutwe byaba bifitanye isano n'ibyo ngibyo bavugaga uretse n'indwara zo mu mutwe n'izindi ndwara zifata umubiri nyinshi ziramwibasira kubera ko iyo umuntu ashatse ahura n'undi muntu bakagira bwa buzima yari afite bwe yigunze agahura n'undi bagasangira ubuzima kandi umuntu ashaka kuba bakundana ni ukuvuga ko hari ikintu kiyongera mu mutwe buriya ibintu byose bikorerwa mu bwonko mu mutwe
abantu bazi ngo ko ari umutima ubikora ariko umutima wohereza amaraso gusa ubwo nkubwo bugakora byose bugakora ibyishimo bugapanga ubuzima buri imbere noneho rero yuri umuntu umwe n'umuntu n'abantu babiri biratandukanye ubundi kintu buya amaze gufungura uko iriya myaka yaragezemo ni myinshi yarakwiye kubona umuntu umwigisha akamuba hafi ndetse agahita ashaka n'umufiance bagatangira gutegura ubuzima buri imbere buriya ni ibintu bituma umuntu atiheba hari n'ibintu umuntu atajyamo kuko avuga ati ibi nimbijya mu muryango wanjye ndeba nkuhemukiye ariko iyo umuntu akiri umusore nta kintu abazwa abashobora kujya mu bintu byose by'agakungu kuba yashaka gukora n'ibintu bidakorwa ariko iyo amaze gushaka ubuzima burahinduka kandi noneho abona umukunzi nawe akamufasha muri bwa buzima yari afite bwo kwiheba ntiyongere kwiheba mu bibazo yagiye abazwa kenshi byo kuba yaba yarabonye umukunzi yagiye asobanura kenshi yuko binagoye ko ku muntu nkawe abantu ufunguwe abantu bakobwa bahita bamwisangaho mbese bashaka kugira ubwoba byo ntago byatuma agera kwa kwiheba avugaga nabyo byatuma agera kwa kwiheba ariko ubundi mbere yo kugira ngo abakobwa bamwisangeho n'abandi bantu bagombye kumwisangaho ni ukuvuga ko ubundi umuryango we wa hafi wari kumushakira umuntu umusubiza mu buzima kuko byaragaragaye na nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi abantu benshi barahahamutse bagize ubuzima bubi ndetse nanjye nabaye mu bantu kuko nanjye interahamwe zaranteza ntimangira ibibazo ariko ntibyaba byinshi ariko nanjye ndumva hari abantu twigeze gufatanya tukaje dushaka abantu bagira abantu inama bakabereka ko batari bonyine kugira ngo batiheba kuko iyo hamaze kuba ikintu nk'iki ngiki cy'icyago gikomeye cy'ubwicanyi bakica abantu ni ibintu bibi cyane ndetse nk'uriya wabuze umubyeyi akiri na muto yari atararenze imyaka 15 ngo yumve ko akomeye nabyo biri mu bintu buriya byamuhungabanyije ariko rero ikintu tugomba gufatikanya nk'abantu tugomba gufatanya noneho uwagize ingorane tukamufasha kuzivamo kuko abantu bazi ko iyo umuntu abonye ibiryo akabona amafaranga ngo biba birangiye ntabwo biba birangiye kuko abantu nibo bakenewe kwegera umuntu bakamuvura bakamuhumuriza mbese bakamushyira mu buzima bwiza kuko umuntu wese utabona ubuzima bwiza imbere ye ajya mu buzima bwo kwiheba byaragaragaye nko muri bihugu bya barabusanga abana bakiri urubyiruko byaritegaho ibisasu kwitegaho ibisasu nuko bahura n'intambara nyinshi bagapfusha abantu benshi noneho bakajya mu bwihebe akajya kwiturikizaho igisasu nta kindi kimubwiye bikaba birarangiye n'abandi rero haba mu bihugu bya Afurika haba i Burayi buri muntu wese uhuye n'ingorane agomba gufashwa ntajye mu buzima bwo kwiheba ahubwo agafashwa kugira ngo yikorere azamuke akorere n'igihugu akorere n'umuryango we ku bantu batabizi Dr. Bihira Canisius nk'uko bamwe bashaka ko barabigurikira mu kiganza twize kugirana ndetse n'ubuhamya burebure yaduhaye mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi yatewe n'interahamwe azirwanya akoresheje karate ngarutse kuri karate kuko nzi ko abakarateka bakunda kutubwira ko hari uburyo umukino wa karate gukiritiva ukagira uko umera mu mitekerereze mu kwihagararaho mu mitekerereze na Kizomihigo nawe yari umukarateka nk'uko nawe uri umukarateka ntabwo haba hagamburujwe cya kintu cyo kuvuga ngo karate mu mitekerereze ikintu ifasha abantu n'ubundi baravuga mu gifaransa ngo nta regre itagira exception buri gihe haba ikintu n'umukarateka hari aho ashobora kugera akiheba n'ibintu byumvikana uretse ko abageze ahakomeye kandi buriya na Kizito yarageze ahakomeye amaze kubona ibyamubayeho buriya mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 buriya hari icyo byagabanyije ku bwonko bwe ikiza mu byiza cyaragabanutse noneho aranaririmba ajya kwiga n'i Burayi abaho neza aragaruka akorera igihugu yageze naho rwose ajya mu bantu bahimbye indirimbo yubahiriza igihugu ni ibintu bikomeye cyane umuntu ugeze hariya abageze ku rwego rukomeye noneho aza kugwa muri uriya mutego navuga ko ari umutego w'abashukanyi kuko urebye ukuntu yari abayeho twarebaga arimo kuzamuka ubundi ntabwo twari tuzi ko yagwa muri uriya mutego ariko burya baravuga nyine ngo umuntu ugushuka ni we umenya uko akujyana nawe nyine yaguye mu mutego kandi nta muntu udashukwa buri muntu wese araho ageza akaba yagwa mu mutego w'umwanzi niko nyine abyita noneho rero
amaze gufungwa buriya yagezemo mu munyururu haba hari nibazo byinshi nawe agira igihe cyo kwiheba arongera agira igihe cyo kumererwa neza yumvise ngo abonye imbabazi za perezida wa Repubulika arafungurwa ariko ntekereza ko amaze kugera hanze kuko abantu twese twari tumuzi natwe twajyaga tujya mu bitaramo bye ntago twibutse ko yabaye umuntu natwe adukoreye ngo adushimishe ntago twamwegereye ngo tumusure ngo tumuhumurize tumuvane muri cya kibazo ari niyo mpamvu yongeye akiheba kandi noneho n'ibi bya karata ubundi biteganya ko utabireka iyo wenda tukiraho tutaragera wenda mu kwirinda kwiheba gushukwa bwa mbere ukabona ingaruka zabyo ugakatirwa imyaka 10 ariko ugahabwa imbabazi ukongera ugashuka ibintu bijya gusa n'ibya mbere byo urubyiruko rwe kubyitwaramo gute kuba wahura n'umuringoti ukawusimbuka ubwa kabiri kongera urujya gusa nawo ukaba ukongera ukagerageza kandi gushuka kugoma erega biriya byo gushukwa byo kuko ntitwaye twamenya na ribu yari ikibikurikirana ntabwo twaye twamenye uburyo yashutswemo ariko bariya abantu bakora ibikorwa by'iterabwoba n'abantu bakomeye cyane bashobora no kuza batireka tuguhe fanta bakamuha ya fanta bakamushyiriramo ibintu hazafenerika cyangwa n'ibindi bakanamujyana atazi yajya ibyo ni ibintu ngiye nshobora kuvuga kuko nkurikije ukuntu wabonaga mbere yari afite ubwitozi nuko yafunguwe n'ukuntu yavugaga ntabwo wabonaga ko ari umuntu wapfa kujya mu bishuko ngo abantu babagambanyi baze bamutware gutya gusa ntekereza ko bashobora kuba barashyizemo n'ibyo bintu bakabimugaburira ndetse bakamujyana hari abantu batwara rwose bakanabatwara muri butu y'imodoka kibona ageze aho bamujyanye ni ibintu rero kuko nta gihamya dufite by'ukuntu yagiye nawe ubwo apfuye ativugiye ko yabigiyemo ku bushake bwe rero niyo baba barabimushyizemo ashobora kubyemera by'amatakira ngo yi ariko icyo mvuga nuko bari abantu barwanya igihugu bafite uburyo bwinshi bakoresha noneho kandi kugira ngo bajyane umuntu nkuriya wacitse ku icumu rwose kumujyana bo baba bumva ari nk'igitego batsinze ni ukuvuga ko rero kugeza ubu nta makuru dufite yahamya uko yagiye n'uko yageze aho yafatiwe ariko ngewe icyo nshobora gukeka bariya abantu bagomba kuba baramushyizemo ibintu bimutesha umutwe akagenda asa n'uwataye umutwe kugera ageze ku mupaka kuko ubundi icyo nge mbona umuntu nkawe ntabwo yari kujya kunyura hariya muri ziriya nzira zijya i Burundi ndetse atari umuntu wagera n'i Burundi ngo yakirwe neza nkumva ko rero biriya bintu byakozwe bishobora kuba byarakozwe muri ubwo buryo bwo kubanza bakamutesha umutwe bakamujyana urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwasobanuye ko Kisto kuva yatangira kubazwa na RIB yakunze kurangwa no guceceka ndetse nabo mu muryango we bahageze nabo atashakaga kubavugisha ibyo ubigereranyije na Kizito wo muri 2014 wabonaga ahubwo afite amashaka yo kugaragaza kwa admitting icyaha yakoze ngakemera mbese yereke rubanda yuko byamuguriye kandi abyicuza kuki imbere yaba yarashatse kuhita bigaragaza ariko ubwa kabiri agahitamo guceceka ntashaka kugira n'icyo avugisha umuryango ni nk'uko natangiye mbivuga ubundi mu kinyarwanda kizabyita kurugwa ngiye mbona hari umuntu waje akamuruga akamushyiramo ikintu kikamutesha umutwe kuko n'ubundi njye ku mafoto nabonye ntabwo nasanze ari wa Kizito Mihigo wabonaga ahagaze yumva yiyemeye ameze neza wabonaga ari umuntu wacitse intege ndetse ibi byo kwiyahura nkimara kubyumva nabonye ku mafoto nabonye yafashwe byaragaragaraga ko ari umuntu uziyahura kuko wabonaga ari umuntu warangije burya iyo umuntu ajya gupfa abantu bakuru turamureba tukabimenya usanga umubiri we wose ni byandi bavuga ngo iyo umuntu agiye gupfa ahinduka urwirungu umubiri we urahinduka ugasanga rwose kuko ni umuntu wihebye birenze urugero nawe rero uko ari ameze nk'uko mubivuga ko atasubiza agatagira nawe yumvaga mbese nta n'icyo yakongera kuko hari ikintu icyaha ufatirwamo wagifatirwamo bwa kabiri nawe ukumva wikiriye urubanza ugasanga nta kintu kindi wakongera kuvuga burya baravuga ngo amagambo yashize ivuga ni ukuvuga ko nta kindi kintu wakongeraho ni nka kwa kundi umuntu yicira urubanza ati mumpane mwihanukiriye kandi ubundi mu buzima bw'umuntu udafite ikibazo
asaba imbabazi ntago avuga ngo mumpane mwihanukiriye ariko hari igihe ndetse cyane bikunda kuboneka nko kumwana umwana akavuga ati ya ati ni mu nkubita ati nanye ndabona byarenze urugero nawe rero buriya nk'umuntu koko wabaye mu gihugu igihugu cy'u Rwanda ni igihugu cyiza cyo kwishimira tujya mu mahanga tukongera tukagaruka kubera ko ni igihugu cyiza ukibayemo ntugiriyemo ibibazo nta nahandi wakumva waba utabaye mu Rwanda ari niyo mpamvu rero mvuga ko buriya yasanze kiriya cyaha yakoze ejo bundi ari icyaha gikomeye cyane ndetse abura n'uko agisabira imbabazi ariko buriya byari kuzageza ahantu amaze gutuza neza noneho agatekereza akicuza akabona n'uko asaba ziriya mbabazi ariko igihe yaragezemo cyari igihe cya y'amazi agishyushye atabasha kwinyagambura ataraniyakira muri ubu buzima bundi yaragiye kongera gutangira bwo gufungwa no guhura n'ibibazo ntiyongere guhura n'abantu ntiyongere kuririmba nk'uko yakundaga kuririmba mbese ni ibihe nawe byari bimukomereye yarakeneye umuntu umwunganira akamufasha kugira ngo yongere agarure ubuzima busanzwe nk'umukristo nk'umuntu mukuru nanone ufite uko wemera Kizito Mihigo harashize ukwezi gufunze ku tariki 18 z'ukwezi kwa mbere nibwo yashyize hanze indirimbo yaherukaga indirimbo yari yagise ngo nifuza kugusanga Nyagasani abantu benshi barimo baravuga ngo yacaga amarenga yuko yifuza kwitaba Imana ni coincidence ko bibaye nyuma y'ukwezi kumwe ni ko wenda Imana ifite kwikora wenda yabyiyumvagamo nkawe nk'umuntu nzi ko ukunda gusenga wabyumva gute nkanjye ukunda gusenga ubundi umuntu mukuru wese iyo yenda gupfa arabimenya ni ibintu byumvikana ndetse hari n'abantu abyuka yasitara ukuguru kw'indyo ariko adakorera agasubira mu rugo akaryama ati uyu munsi nshobora gupfa ndebye nabi ni ukuvuga ko rero ubwonko bw'umuntu buriya bwo bureba kure cyane muri bya bindi twavugaga bya busikoloji bureba kure cyane bukabishobora kumenya n'ikizaza hari abantu bagiye baririmba nka Rugamba Sipiriyane bamwishe amaze nawe nk'ukwezi cyangwa iminsi mike nawe aririmbye ngo azisangira Yeruzalemu cyane cyane mu bahanzi benshi bakunda kuririmba indirimbo zo gusezera hari nk'umuririmbyi ukomeye cyane witwa Mor Schumann agomba kuba afite inkomoko mu Budage nawe agiye gupfa nawe yararirimbye nyuma y'ukwezi hari n'abandi abitwa ba Mike Brandt nawe yari afite inkomoko mu Budage nawe agiye gupfa yaririmbye indirimbo yitwa Kisora ngo ninde uzabimenya nawe yarangije arapfa ntabwo rero hari Kizito wenyine wabibayeho nawe buriya ubwonko bwarayimubwiraga ariko buriya icyo nahamya nuko atarazi urupfa azapfa ntabwo yarazi ko azashaka guhunga ngo afatwe ngo bamufunge ngo apfe ahubwo icyo atamenye mbe amaze gufatwa yari gusaba imbabazi akavuga ati mubanze mumvuze ndarwaye cyangwa abantu bo mu muryango nabo bakamusabira ati uyu muntu mumuvuze ararwaye nanjye ubwanjye numvaga nazareba nkareba uko nareba abantu bo muri libu cyangwa bo muri parike nk'abasaba bakabanza bakamusuzumisha bakareba ko atarwaye kuko ikintu cyo gufunga umuntu hari ibintu byinshi yamaze kubona ko afunzwe atangira agashyira imbere y'akareba buzima arasigaje n'iki byose bikamutera ibibazo ari nayo mpamvu kumusuzuma bakareba niba nta kibazo afite basanga nta kibazo afite noneho bakabona kumukorera ibindi byose byo kumushyikiriza ubutabera noneho rero icyo nagarukaho nuko iriya ndirimbo yaririmbye n'ubundi ikaba ihuriranye n'ibi ngibi ni ukuvuga ko ubwonko bwari bwarabiteguye Dr. Bihira Kanizi tuzi ko ufasha abantu mu bijyanye n'ubuvuzi butandukanye iyo dutanze ikiganiro nk'uku nguku dukunda kugira abantu benshi batubwira baturiya muntu yatubwiye ibintu cyane cyane nk'ibi birimo ubuhanga bisaba umuntu ufite expertise nk'ibyo bintu dusaba umuntu yuko yarangira abadukurikiye yarangira abakurikiye Quest TV bari mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse no hanze ku buryo wa muntu bamukeneye ubujyanama kubafasha mu mitekerereze ni bindi byose bumva bamukeneraho bashobora kumubona umuntu ushaka Dr. Bihira Kanizi Yusi yamubona gute uko yambona nkorera hano ku Muhima hafi ya Hotel Kapi nkaba mpafite ivuriro ryitwa Saint Pierre Kanizi Yusi
rivura izi ndwara bavuga ko zidakira ariko dukoresheje inyongera mirire dukura muri Amerika cyane uhaye n'izindi tugiye gukura mu Busuwisi Iburayi ku buryo tuvuraho za ndwara nka diabete, hypertension, goutte, prostate, amakanseri yoroheje n'izindi mbese ziriya ndwara ubundi zitavurwa n'imiti ya kizungu noneho umuntu tuvuye tukamugenera inyongera mirire tukamugenera na regime imirire imeze neza itarimo amavuta menshi itarimo ni na za alukoro n'ibindi ubwo rero uwakenera uko tumufasha muri ubwo buvuzi yadusanga hano ku Muhima cyangwa akadutelefona kuri 0788 32 23 25. Murakoze cyane Dr. Bihigo.